cyane nk'abashaka kuba wenda abastari cyane ku ma YouTube kavuga ati ngenda ajaho cyangwa turabazi bano buto abona ba Jacky awita abaisha ndetse nabandi batandukanye nkunda nange gukoresha nange kubona nange nkorana nabo cyane keshi gashoboka kuko mba mbabona benshi nuko babashaka kwamamara nta kindi kintu kindi baba barimo barashaka bo wabagiriye inama babikomeze batwika kuko harimo amafaranga no kwambara ubusa cyase no gukomeza gutukana kuko ngira ngo umva discipline yabo ari gukurikirana ibiganiro byabo bafite amagambo arimo ikinyabupfura gikeya gutukana cyane kwihenura cyane ku bantu amagambo y'urukoza soni ibintu nk'ibyo ngibyo bakomeze bafatireho cyangwa babireke ku nama zo wabagira nk'abakobwa bagenzi bawe wabahihe inama kuri nge ku giti cyanjye ndabona bakwicara bagatekereza kabiri mbere yuko bakora ikintu babona koko ko ari cyo gikwiriye it's fine n'uburenganzira bwawe kuko umuntu ntiwamubuza uburenganzira bwiwe kuko twese leta yarabyoroheje yaduhaye nyine burese kwifatira choice y'ubuzima bwiwe that's why rero kuri nge ku giti cyanjye sina si byiza ari amagambo bavuga ntago ari amagambo y'umukobwa koko uzaba umubyeyi ejo bundi uzuba ku rugo agashaka akagira gute ntago ari amako ari ibikorwa byiza bakora ariko umuntu nagwa mu judging buriya haba hari impamvu we aba yarahisemo iyo nzira yego njye sinya judging umuntu buriya umuntu aba yarakoze ikintu runaka aba yaragikoze bitewe na choice y'ubuzima bwiwe cyangwa umurongo we agenderaho twe tutapfa kugira kujya kwivangamo buriya nta n'impamvu njye sinjya nivanga mu buzima bw'umuntu choice yiwe niyiwe ariko ku giti cyanjye ntabwo ari byo ku nama zawe wabagira babwira ati bashatse babihagarika bakabireka bakabivamo none abavuga ati reka ng'urugero urugero Jacky nge twaragandi kumaza se ibintu bintu wagerageje ukabivuma akambwira ati mbivemo kandi bintunze ati mbivemo kandi bintunze ese koko ngaho mbwize kuri kuzima ubu Jacky wamubwira ngo bireke bivemo kwambara ubusa ngo bivemo none akakubwira ko ngo bimutunze bigatunga n'abandi kubera ko yambara ubwo busa mugabo akamwapproachinga uri kumva yambara ubwo busa mugabo akamwapproachinga yamara kumwapproachinga den ubwo gisigaye nyine hagashya uri kumva hagashya ubwo uri kubyumva ko rero kumubwira ngo areke ibyo bintu kandi azana ko bimutunze biragoye cyane wamugira iyihe nama abikomerezeho cyangwa se ashaka kandi kazi kandi yakora niba bimutunze komediratrisha wenyine niko kazi niyo job yiwe abikomeze tu ntabwo umuntu wamukuramo ikintu yishizemo ntibibaho buriya umuntu niwe wiha intego akikuramo ikintu yifuza ntabwo umuntu rero waza ngo umubwire ngo reka iki ngiki reka ubizambanye reka kujya guhura n'abariya ngo abikore kandi atari ubyishakiye wapi so uramureka igihe kizagera buriya nawe abitekereza abone ko bikwiriye ko agomba kubivamo ni ukuvuga ngo igihe kizamubwira tu igihe kizamubwira we afite igihe nk'ubwe azifatira umwanzuro nk'umuntu kuko ntabwo ari umwana n'umuntu mukuru meze aracyari umwana w'imyaka itanu ujya kubwira umubwiriza akora iki kora iki none ukabona ku maherezo ye nakomeza kwambura se byiza azabona umugabo se umutwara amushyire mu magatuze avuga ko nta mugabo azashaka buriya buri wese agira choice we nibyo nkubwira buri wese agira choice ye yibere kuko nk'uko tu arya isi yaryoshye ubundi ivumbi ritumuke hashya komeza hatwike nta bindi yes reka nongere ngo wereze ikaze yo kusubscribe kuri Kigali Magazine umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu mi nayitwa T Bless nanone T Boy T Bisa Gabadest Bari Bible mu class yakubwa bare top ambassador sound the machine of the mic lizwa lizi ayo blessings over blessings the top hustler Mr. Hamo mara mwitwa ushaka no amuhongo wasizwa mvuta mwisha namba no odd mic kwa mwita kose nushaka wongere ngo intumwa ya rubanda kasa mutwe intumwa ya rubanda weba kwita ngo iki sinjya muri imigozi impambira mbere kuri kamera turi kumwe n'umwana w'umukobwa mwi zanza ivuga ubutaha niba turi kumwe ahangaha tujya kugirana nawe ikiganiro kitari buze kuba kirekire ahubwo kirimo inama ndetse ziri buze kuza kuba ari inama nziza cyane ngira ngo niho urabona ko ndi kwera mpinduranya amakara kugira ngo dukore akantu kameze bien beaucoup beaucoup Becky bimeze bite mvuga amazina yawe ya nyayo none ureka ibyo kuza ubeshya abantu umeze neza okay ngira ngo ni ubwa mbere twakiri hano kuri Kigali Magazine ariko impamvu twakira ngo ari ubwa mbere turashaka ko bitaza kuba ari ubwa nyuma ahubwo buzagomba kuba ubwa kenshi muri iyi minsi muri iyi minsi tugufite ngira ngo muri iyi minsi ndashaka ko tubuze kugirana akagano k'iminota mike ariko akagano tuza kugirana mu by'ukuri karaza kuba ari akagano mu by'ukuri k'inama karimo gutanga inama guhereza inama abantu by'umwihariko urubyiruko urubyiruko rumeze mbega ufite urubyiruko muri rusange bameze nk'abantu bazapfa ejo reka mba ariko nabyita
gupfejo ndi kuvuga urasanga abantu bose bariho mu buzima bwo gushaka amafaranga wenda mu buryo budahwitse cyase gushaka amafaranga mu buryo wenda butari professional then nyuma yaho kanasanga na amafaranga niyo anabonetse ugasanga ntago uwo muntu anatekereje kwa yabyaza umusaruro wenda kuko yumva ko yabonye mu buryo bw'uko atayavunikiye akumva ko ayo amafaranga ashobora kuzayabona akavuga ati nzaye enjoyinga mu buryo butandukanye ese mu byukuri kugira ngo urubyiruko rubashe kuba rwatera imbere we nka ku giti cyawe cyangwa se umusore wo bwa ushobora kuba yakuyoberaho yakuzaho reka ndeke kuvuga kukuyoberaho da ahubwo mvuge kuba yakuzaho yaza ari umusore witwaye ate ufite ibihe bikorwa byibuze ESV yameze ati kushaka gusangwa ndari n'umusore ushaka kwita kumva akavuga ati cyakoze kano kana cyakoze reka ngira ibyo ndebe ukuntu nange nkageraho ndebe ibyari byo ubona nk'urubyiruko by'umwihariko nk'abasore bakwitwara gute kugira ngo bashe kubaka ejo hazaza habo neza ejo hazaza habo harimo amafaranga ya kunje bibona abasore bagomba kwitwara neza mu buryo bwinshi bushoboka yego icya mbere cyo bagomba gushakisha amafaranga bishoboka ko amafaranga nicyo kintu cya mbere cyagoye gisigaye kigoranye muri iyi minsi kuyabona yego bagakura amaboko mu mifuka bakareka ibiyobyabwenge ibintu by'amayoga kuyajyamo cyane ntabwo ari sawa yego bagabanye nibabigabanye ibyo ngibyo bagafata intego buri umuhungu wihaye intego cyangwa umusore iyo yihaye intego mu buzima bwiwe agera kuri byinshi bitandukanye kandi akabasha kuba yakwiteza imbere nawe nk'umusore yego yabakura amaboko amaboko mu mufuka ubundi bakore cyane bitandukanye bamenye ko ejo n'ejo bundi bashobora kuzakora nabo umuryango bakubaka bakagira urugo kandi bakamenya ko ari bo urwo rugo ruzaba ruri ku mitwe yabo like urabona nkanjye nta musore wapfa kunyoberaho gutyo gusa atabanje kubaka ikofi ya nanagaho nago yariteje imbere yariteje imbere ibintu by'amayoga ibiyobyabwenge yarabyirengagije hari byinshi yageraho ya abasore rero bakure bavane imikino muri iki gihe nta mikino ihari yes mu byukuri urumva ko ni inama nziza cyane ariko mu byukuri iyo ni inama iri ku ruhande rw'abahungu ariko ndibuze kurangi kugira ikibazo mbana kubazaho ari nayo mpamvu ngiye kuhita nibaza mu byukuri kubera iki abakobwa bo bumva ko ikintu cyo gushaka amafaranga bitabareba kuki babumva ko bo bitabari ibyo byo kuvuga ngo urashaka amafaranga kuki we aba yumva ko bitamureba cyane abakobwa uba yumva ko azicara amafaranga akarya ikofi y'umusore gusa agatuza akavuga ati ibi bizantunga none se k'umukobwa kwa kipowe buriya ikintu utazi tibye umukobwa diplome yiwe nyishyane ni umugabo ariko ibyo byari bya kera ya byari bya kera ariko nabo ubu ngubu tubigenderaho ya none umusore ko nshaka kumutera ariya nkamutera akamubwira ati gira inama abakobwa akavuga ati abakobwa nawe nimushaka amafaranga kubera ko muri iyi minsi tubasore natwe dusigaye tugira gutya tukishakira wenda ariko hari igihe wenda umukobwa ubwiza bwe nyine n'ubundi bumucuruguza bukavuga ati ubwo bwiza bwe n'ubundi bukagira gute bukamukarasa ahantu buriya abakobwa nabo hari ikintu bibeshaho ejo n'ejo ubundi umusore yego aragushatse agushize mu mago yiwe ariko aragutegekera ku mufungo wiwe ariko nawe umukobwa ubitekereje neza usuzumye neza ugenzuye natwe abakobwa twagombye gukura amaboko mu mufuka mugakora tukayashakisha ayo mafaranga ko nuzajya buri gihe uteganya ku muntu uvuga ngo uyu muntu ngo azahora mfasha ngo buri munsi iki ngiki ndagishatse ni ndi buhamagare iki ngiki gute oya buriya naho umuhungu rimwe na rimwe arijya gusuzugura bitewe n'iyo mpamvu yo kuba wumva ko utakora ukumva ko ari we nyine wakora ukumva ko ari we nyine yatunga umuryango n'ibiki ariko ibyo ngibyo ntago aba ari sawa abakobwa natwe tugerageze yego nta mbaraga nyinshi dufite nk'iz'abasore ariko tugerageze mu mbaraga nkeya tugira ariko muri iyi minsi ntago hakora imbaraga ntago hakora imbaraga ntago hakora umuntu wateruye ibyuma ahubwo hakora mu mutwe yego hakora mu mutwe rega n'izo mbaraga nazo ziba zikenewe ya none se uzajya guterura intu z'umufuka w'ibiro 25 ngo utarabanje gushaka izo mbaraga nawe ubwawe ngaho yego kazi ni kazi ese ntabwo mujya mubyumva akazi ni akazi ubungubu nta mikino ugomba kwicara ugakora wowe umukobwa ejo n'ejo bundi umugabo atazanagusuzugura mu rugo rw'iwe ngo ni uko afite amafaranga none se umugabo aramutse agushyize mu mago n'ubundi ufite ako kazi akagutegeka ko ukavaho bitewe n'uko wenda ari gushaka ko wita ku muryango neza wakwijugunya kandi ugomba kubaha umugabo aba yafite
Eh amafaranga yafite. Eh yariteje imbere. Eh ugatuza. Kavuga ati sinchaka kuva. Eh ibiryo nibiki byose. Yego. Aho nta kibazo nange nakwicara. Akavuga ati sinchaka kuva hano. Ya nakwicara. Ugatuza. Nakwicara. Ukayarya. None akagusuzugura ukemera. Oh. Ariko nyarimo. Uyarimo. Yego ko. Ku bakobwa biyandarika rero cyane cyane hanze ahangaha ngira ngo hari abakobwa wenda bajya ku ma social media kumbwa nkoranyambaga cyane cyane nk'abashaka kuba wenda abastar cyane ku ma YouTube kavuga ati ngiye ndajyaho ngira ngo turabazi bano butubona ba Jacky aho wita ba Aisha ndetse nabandi batandukanye njye nkunda nange gukoresha nange kubona nange nkorana nabo cyane keshi gashoboka kuko mba mbabona abenshi nuko babashaka kwamamara nta kintu kindi baba barimo barashaka abo wabagiriye nama babikomeze batwika kuko ari kuko arimo amafaranga no kwambara ubusa cyase no gukomeza gutukana kuko ngira ngo umva discipline yabo ni gukurikirana ibiganiro byabo bafite amagambo arimo ikinyabupfura gikeya gutukana cyane kwihenura cyane ku bantu amagambo y'urukoza soni ibintu nk'ibyo ngibyo bakomeze bafatireho cyangwa babireke ku nama zo wabagira nk'abakobwa bagenzi bawe wabahihe nama kuri nge kugize cyane ndabona bakwicara bagatekereza kabiri imbere yuko bakora ikintu babona koko ko ari cyo gikwiriye it's fine n'uburenganzira bwawe kuko nti wamubuza uburenganzira bwiwe kuko twese leta yarabyoroheje yaduhaye nyine burese kwifatira choice y'ubuzima bwiwe that's why rero kuri njye ku giti cyanjye sina si byiza ari amagambo bavuga ntago ari amakobwa ntago ari amagambo y'umukobwa koko uzaba umubyeyi ejo bundi uzuba ku rugo agashakwa akagira gute ntagara amako ari ibikorwa byiza bakora ariko umuntu nagwa mu judging buriya haba hari impamvu we aba yarahisemo iyo nzira yego njye sinya judging umuntu buriya umuntu aba yarakoze ikintu runaka aba yaragikoze bitewe na choice y'ubuzima bwiwe cyangwa umurongo we agenderaho twe tutapfa kugira kujya kwivangamo buriya nta n'impamvu njye sinjya nivanga mu buzima bw'umuntu choice yiwe niyiwe ariko ku giti cyanjye ntabwo ari byo ku nama zawe wabagira babwira ati bashatse babihagarika bakabireka bakabivamo none bavuga ati reka ng'urugero urugero Jacky nge twaragandi kumaza se bintu wagirageje ukabivuma akambwira ati mbivemo kandi bintunze ati mbivemo kandi bintunze ese koko ngaho mbwiza kuri kuzima ubu Jacky wamubwira ngo bireke bivemo kwambara ubusa ngo bivemo none akakubwira ko ngo bimutunze bigatunga nabandi kubera ko yambara ubwo busa umugabo akamwapproachinga uri kumva yambara ubwo busa umugabo akamwapproachinga yamara kumwapproachinga den ubwo gisigaye nyine hagashye uri kumva hagashye ubwo ruko byumva ko rero kumubwira ngo areke ibyo kandi azina ko bimutunze biragoye cyane wamugiriye ihe nama abikomerezeho cyangwa se ashaka kandi kazi kandi yakora niba bimutunze ngo nyine ni ko kazi niyo job yiwe abikomeze tu ntabwo umuntu wamukuramo ikintu yishizemo ntibibaho buriya umuntu niwe wiha intego akikuramo ikintu yifuza ntabwo umuntu rero waza ngo umubwire ngo reka ikingiki reka ubuzambanyi reka kujya guhura na bariya ngo abikore kandi atari ubyishakiye wapi so uramureka igihe kizagera buriya nawe abitekereza abone ko bikwiriye ko agomba kubivamo ni ukuvuga ngo igihe kizamubwira tu igihe kizamubwira we afite igihe ubwe azifatira umwanzuro nk'umuntu kuko ntabwo ari umwana n'umuntu mukuru meze aracyari umwana w'imyaka itanu ujya kubwira umubwiriza akora iki kora iki none ukabona ku maherezo ye nakomeza kwambura se byiza azabona umugabo se umutwara amushyire mu magatuze avuga ko nta mugabo azashaka buriya buri wese rega agira choice yiwe nibyo nkubwira buri wese agira choice ye none yibereho uko nk'uko tu arya isi yaryoshye ubundi ivumbi ritumuke hashya komeza hatwike nta bindi yes ari hafi kuri yes murakoze cyane kandi ikiganiro cya bite ngisoreza aha ngaha mu byukuri twitwe na Becky aha ngaha kugira ngo tubashe kuganira neza cyane bahaye inama nziza wumva yumvishijemo ko abyaramwe ariko ubwo abantu baza bahita baza rero bafata nimero yanjye bavuga ngo barashaka ngo nimbahe nimero tuyibahe cyangwa tuyihorere bagushake tuyibahe nimero bayi banshake inbox nge sinjya ntanga nimero zanjye wa mugani yes murakoze cyane ndi kumwe na T Bless nanone mutabura imigozi muhambire ni wa muhungu wanyu n'ubundi ariko mbadi kubashakira amakuru impande n'impande mu buce bigiye byose bitandukanye by'isi ni Kigali magazine ko ra subscribe ubundi Imana ikomeze duhana umugisha byose bigende neza cyane gatanu kuri gatanu ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao